Urumva nta n'ikibazo gifitemo. Yanjugunye imbeba rwose, yarababaye. Hello. Hello Kalpana ji. Ni Vijayanti ubivuga. Bajanti बोल Umva muku wakigera mu rugo mbwira. रहा यहाँ से जा। Bari gupanga kukwica, nyagasani. Hey! Please अपने घर। Ntutahe nimba ukiva hano, ntugere mu rugo. Kumbe yageze mu rugo iwawe, barahazi. घर में छिपे हैं। Kuko numvisha bavuga ngo bihishe mu nzu yawe, kumbe inzu yamaze kuyigeramo. Ibaza umuntu ukubwira ati ntutahe, abicanyi bihishe mu nzu yawe, inzu aribwo ukimara kuyinjiramo. Umukobwa inzu yari yamaze kuyigeramo. Dore isura, dore ibirenge mu nzu ye. Abicanyi inzu bayirimo, bari bayigezemo kare. Nyagasani, umwicanyi ntiyakubwira ngo ibyana bibiri, abana babiri nabishe, ariko yabivugaga mu mvugo mbi ngo ni ibyana. Wumva ubugome bw'abagabo, nta rukundo rw'abana, ntibanasenga. Amatara bigenze bite? चली गई है। Amatara avuyeho, umuriro warabuze. Katorori, ibigabo byaje kwica umukobwa, amatara agarukaho ngaho kureba umukobwa buri irengero. Menya rero wari uyazimije, umukobwa arabuze, ibigabo biri mu nzu ye. दरवाजा अंदर से बंद है, वो अंदर ही है। Umuryango ufungiyemo indani, bigaragara ko umukobwa arimo we. Umukobwa ari hano. उसे Umubone, umubone, umubone. Katorori, turabicanyi boherejwe n'agacino uwo munsi. Umukobwa baramuzengurutse yo. Katorori, umukobwa mu nzu, byicanyi. Ibi ni ibyabaye imyaka 2 ishize, inzu byarayizengurutse yo. Hey! Ngaho kumbe hafi aho umusore chéri waragarutse n'indabyo. Mama we, ni uku byagenze muri iryo joro. Chéri we yariyiziye, ewana nzaniye urukundo, indabyo. We naho utazanye ikintu kijya mu nda cya cyo kunywa ni kontaki, indabyo. Umusore arasona, umukobwa arabyumva. Uwo ninde? Abagabo barimo hano, dore ibyuma bafite, ariko urukundo ko ruti, eh? Urukundo ko rudakingura.